Guhaye ikaze wowe wakoze subscribe, nawe utarakora subscribe, iki nicyo gihe ngo tujye tubana mu biganiro byiza bigiye bitandukanye. Kuri uyu mugoroba igitaramo cya King James Part 2 kirakomeje, ariko gikomeje kuberamo udushya tugiye dutandukanye. King James akomeje kwandika amateka, akomeje kwerekana ko ari we muhanzi wa mbere ubu tuvuga, nta muhanzi n'umwe urakora amateka nk'ayo King James yakoze. The Ben yarabigerageje, Bruce Melody yarabigerageje, ariko King James akomeje kwerekana ko ari we mwami wo mu Rwanda nk'uko yiyita, nk'uko yitwa King James. Ubundi izina King ni izina ritoroshye, ntabwo ari izina ushobora kwita uri umuntu uri aho ngo uhite uza ngo wite King. Kwita King ni uko uba ubyiyumvamo cyangwa se hari ikintu wumva ufite abandi badafite. Ibi ni byo King James yerekanye ku munsi w'ejo, ku munsi wo kuwa gatandatu. Yakoze part 1 y'igitaramo cye, kiritabirwa, kiruzura, abantu magana na magana baraza. Ibaze ko iki gitaramo cya King James amafaranga make ari 15,000, ariko ntibivuze ko abantu batari kwitabira. Ba Bruce Melody tubamenyereye ku bitaramo 5,000 bya makeya, ndetse na ba The Ben ku bitaramo 5,000, ariko King James we igitaramo cye ni 15,000, itike ya make, aba bandi baba bicaye hejuru. Noneho ikindi gitangaje, King James yakoze ibitaramo bibiri bikurikirana. Yakoze igitaramo cya mbere ku wa gatandatu, akoze ikindi cyo ku cyumweru kugira ngo abafana be bishime, abatarabonye umwanya wo kuza ku gitaramo cyo ku wa gatandatu babone umwanya wo kuza ku cyumweru, ndetse n'abifuza kongera kuza ku cyumweru no ku wa gatandatu kugira ngo baze bakomeze kuryoherwa n'igitaramo cya King James. Igitaramo cya King James cyitabiriwe n'abasitari bagiye batandukanye, cyitabiriwe n'abantu bakomeye cyane, aho twabonyemo umuvugizi w'umujyi wa Kigali nawe akigaragaramo arimo, we n'umuryango we baje kwitabira igitaramo cya King James, baje kuryoherwa na performance za King James. Igitaramo cya King James twabonyemo umubyeyi we umubyara, aho ari kumwe na mushiki we kuri iyi foto. Mushiki we n'uyu uri ku ruhande, mama we n'uyu nawe uri ku ruhande rw'iburyo. King James yatangiye performance ye ahera ku ndirimbo abantu benshi bakunze, harimo iyo bita Uracyamukunda, ndetse akomereza kuri Ubu Umeze Neza. Ubona ko abantu bari mu gitaramo cya King James bakomeje kugira ibihe byiza mu gitaramo cya King James. Ndagira.